Buhamya yatanze, yatangiye avuga ati: "Genda, umwana w'umukobwa wari warabaswe n'ikintu bita filime z'urukozasoni, arizo nirirwa nirebera, namara kuzireba nkajya kwikinisha, aribwo gusa." Umwana w'umukobwa atangira mu rwandiko rwe avuga ngo: "Iyo nza kumenya kera, bakabimbwira kera nk'uko ndi kubibabwira nonaha, ko utuntu dutonya abantu bakwereka ko ari ibintu bisanzwe kuri izo filime z'urukozasoni kwikinisha, iyo nza kumenya ko ngo ari ikintu kizanyobora ahantu habi hambere mu buzima bwanjye nigeze ngera, ibyo bintu bari kujya babimbwira nkabaseka, nkabita abasazi abari kugerageza kunjyana muri izo ngeso zo kwikinisha cyangwa se no kureba filime z'urukozasoni." Uyu mwana w'umukobwa akomeza avuga ati: "Nakuze mu rugo banjyana gusenga mu materaniro, nkiri umujene ngifite ya myaka 10 na nkajya mu rusengero n'ababyeyi banjye tugasenga, ariko ku mutima njye nari mfite ibanga ryanjye ritari rinyoroheye, ibanga ry'uko iyo natahaga nibetaga ababyeyi banjye nkajya kureba filime z'urukozasoni nkanikinisha." Ati: "Natangiye ibyo bintu mbireba nkumva ni uburyo bwo gukwepa cyangwa uburyo ugira uburyo budafite icyo utwaye, mva kuba nta muhungu nagiye kuryamana nawe ngo uvuge ngo nakoraha, byibura bino byo ntacyo bitwaye." Mbega twa tuntu nakubwiye, wa mudayimoni aza akakongora akakubwira ngo iki cyaha cyo ntacyo gitwaye, ibi ntacyo bitwaye, ni ibintu bisanzwe.